Mana nziza, Mana y'ubutware, Mana y'ubushobozi, tuguhaye icyubahiro. Tugushimiye imbabazi zawe, tugushimiye imirimo ikomeye ukora ku buzima bwacu. Turagushimiye kubw'umwanya mwiza uduhaye kugira ngo tubashe kumva icyo dugambiraho n'icyo dushakaho, icyubahiro kibi cyawe. Bana natwe rero mwana, tugiye kwinjira mu mwanya w'ijambo. Turasaba ntaba ari umwana w'umuntu ugaragara, ahubwo waze kugaragara imbabazi zawe. Bana natwe rero mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti dusenze twizeye, amen. Kadukomere Imana amashyi twicara. Bwana asifiwe. Abantu dufitanye ibibazo mu mbabarire. Bwana asifiwe. Amen. Hari abandi tugifitanye ibibazo. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Abanezerewe cyane haleluya. Amen. Batanezerewe haleluya. Yewe. Twese turanezereza Imana icyubahiro. Ya Imana ihabwe icyubahiro kubw'uyu munsi udasanzwe. Tugiye kwigana ijambo ry'Imana kandi ndabizi neza ko turi buze kugubwa neza. Amen. So ndaza gusaba dukurikire tuze kuderanjamo kandi ndazi neza ko tugubwa neza. Amen. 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 Nutanyereka ko ushaka ijambo ntaryo nkuru. Amen. Amen. Nshobora kujya nirwamagana nkavuga ubutumwa ntacyo bitwaye cyane. Haleluya. Haleluya. Umusomyi mwiza reka dusomere Yosuwa. Teme tugiye kuganiraho ni ugufata inkota, nuko numvisha ari ukuntu basa nk'abayihinduye, ukuntu banza hasigara abantu bafite amadimansiyo yo guhindura, ariko ubundi ni inkota y'ubutabazi, ariko tugiye gufata inkota mu izina rya Yesu. Amen. Yosuwa igice cya mbere hera ku murongo wa mbere. Some cyane. Ubwo Mose umugaragu w'Iteka yari amaze gupfa, Uwiteka abwira Yosuwa mwene Nuni umufasha wa Mose ati, ndagira mukurikire. Mose yarapfuye, none ubu haguruka wambukane n'abantu bose ruriya ruzi rwa Yorodani, mujye mu gihugu mbahaye mwebwe Abisiraheli. Aho muzakandagira hose ndahabahaye nk'uko nabibwiye Mose, uhereye mu butayu no kuri uriya musozi Lebanoni ukageza ku ruzi runini rwitwa Ufurate, igihugu cyose cy'Abaheti, no kugeza ku nyanja nini y'uburengerazuba, nirwo rugabano rwanyu. Nta muntu n'umwe warinda kuguhagarara imbere iminsi yose yo kubaho kwawe, nk'uko nabanaga na Mose niko nzabana nawe. Subiramo neza aho ngaho, usome neza witonze. Nta muntu n'umwe warinda kuguhagarara imbere iminsi yose yo kubaho kwawe, nk'uko nabanaga na Mose niko nzabana nawe. Sinzagusiga kandi sinzaguhana. Komera ushikame, kuko uzatuma abantu bazungura igihugu narahiye. Kuko uzatuma abantu bazazungura. Komera ushikame, kuko uzatuma abantu bazungura igihugu narahiye ko nzaha basekuruza babo. Icyakora ukomere ushikame cyane, kugira ngo witondere amategeko yose umugaragu wanjye Mose yagutegetse. Ntuzayateshuke uciye iburyo cyangwa ibumoso, kugira ngo ubashishwe byose aho uzajya hose. Ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro, kugira ngo ubone uko ukurikiza mu nzira zawe, ukabashishwa byose. Mbese si njye ubigutegetse? Nuko komera ushikame, ntutinye kandi ntukuke umutima, kuko Uwiteka Imana yawe iri kumwe nawe aho uzajya hose. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mu closing rero tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Rivuga gufata inkota y'ubutabazi mu izina rya Yesu. Amen. Avance ushobora kumbwira kugira ngo ijambo rigukoramo umurimo bitewe n'uburyo waryakiriye. Amen. Cyane haleluya. Haleluya. Abiteguye kumva ijambo tuzamura Imana icyubahiro. Wow. Dusomye histoire hano y'umugabo witwa Yosuwa. Ndacyanga ngo mbanze mbabwire gato twinjiye mu mateka ya Bibiliya aho gato ubundi tuze kujya ndatangira nsa nk'uwigisha ndaza kugera hagati mbwirize bisanzwe.
murabizi histoire ya Mose, Imana imutuma kuzana abisirayeli babaga mu Giputa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najya mu ndebe munkurikire neza, ngifite iby'ubugingo mwe kurangara. Mose Imana iramukoresha, abisirayeli bavayo bambuka inyanja itukura, baza kugenda baragenda bagera mu butayu, ariko Mose aza kugira ibyago, ntiyabasha kugira gute, ntiyabasha kwambuka cyangwa se agera i Kanani nk'uko Imana yari yarabimubwiye, kubera kwa kuntu yakubise harya bakita gute. So Imana reza guhamagara umusore witwa Yosuwa. Yosuwa yari umuja cyangwa se yari umugaragu wa Mose, yakoreraga Mose, yagendanaga na Mose, ku buryo n'Imana yamutumaga Mose kujya kuganira naye cyangwa se ari ku musozi, Yosuwa yagendaga akaba ari hafi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rero Mose kuko yari afite iyerekwa cyangwa se Imana yari yamuhaye vision yo gukura Abisirayeli mu Giputa akabajyana akabageza mu gihugu cy'isezerano, iyo vision umugabo wayihawe aza kurangirira mu nzira atayigejejeyo. Imana yongera guterura undi musore ati fata ino vision nari narahaye Mose uyiterure uyigezeyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mu yandi magambo, Imana ntishobora kuguhagurutsa cyangwa se Imana ntishobora kugira ikintu ndabivuga gute, uburyo ishobora kuguhagurukiriza nta kintu iguhagurukirije. Mwanyumva neza? Buri wese, umuntu wese Imana imuhamagara kubw'impamvu runaka. No kuba nawe wicaye ahangaha ntago ari accident kuba wicaye ahangaha, ahubwo hari ikintu, ahubwo ikibazo icyo kintu urakizi ntukizi. Yosuwa yahoraga tu agenda gukora protokole ya Mose atazi habari, ariko Imana yari izi ko umunsi umwe azafata iyerekwa Imana yashyize muri Mose akayikomezanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yosuwa Imana iza kumbwira ngo yapfuye, ngo haguruka. Narinjira kuri histoire cyane cyane ya Yosuwa, reka se nkugaruka. Imana mu gihe cya Mose yari yaramuhaye abafasha babiri. Umwe niwe Bible detail cyane, ariwe wita Aroni, ariko Imana ntigeze ifata rya vision ngiterure kuri nde, kuri Aroni. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kuki nimba Imana, kuko bajyaga kwa Farawo, Mose ari hano, Aroni ara. Mose akamubwira Aroni akabwira ko niwe wari, ntabwo yarazi kuvuga neza. Aya mateka murayazi. Kuki umuntu utaratangiranye munyuve neza, uwo muntu utaratangiranye urugamba ariwe Yosuwa akaza gufata vision ataye Aroni? Mwumva aho hantu nka clarifying gutya, hari abantu mu buzima iyo ufitiye vision cyangwa se ufitiye yerekwa, hari abantu Imana ikuzanira abo rero bita aba partner ba vision cyangwa se ndabivuga voilà vision supporter. Imana ikakuzana umuntu gusupportinga muri vision, wowe ugakomeza wowe ufite icyerekezo cyahujye, ukagenda uwo muntu akaza akagushyigikira akagera igihe agacomoka. Mujyamo na bisi kuri arete, mwese mwijiramo ukajya kuri arete umwe agasohoka. Nuko aba vision supporter ni abantu baza muri vision kubw'impamvu runaka, bagusupportinge kugera ahantu runaka ugire gute muhurikire, kugira ngo ugere ahantu uva naho ugera. Bwana asifiwe. So Imana rero yari gufata, munyuve neza ngeze ahantu biryoshye, Imana yari gufata vision supporter ngimuhe vision, kuko icyo yaremewe Aroni, ikintu yaremewe ni ugushyigikira Mose muri vision. Amen. Muranyumva neza? So ariko hari agasore kari karamize yerekwa, kari karamize bikakamo. Imana irare akagasora. Bwana asifiwe. Yes, bene kora dufite yerekwa nibyo, ariko tuzagira aba vision supporters, ariko sibo bazakomezanya yerekwa. N'ubu wo kwizera yerekwa nuzayikomezanya. Turabafite benshi. Ntuzanatangazwe n'umuntu naza akavuga ati ndeno rero nukuri ndumva igihe cyane kiranye cyo kuba muri bene ko ndumva nagenda, ntibizagutungure. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Nawe niwumva igihe cyawe uzaze, ko tuzi neza ko dufite aba supporters muri vision, ariko arasohoka vision. None se reka mbabaza, cyane yadusomye avuga ngo watoranye kugira ngo bazazungure igihugu Imana yatanze,
muranyumva neza? Kuzungura mwumva icyo ari cyo? Murabyumva neza? Ni ukuvuga ngo Yosuwa ntiyabagejejeyo. Ntiyabagejejeyo. Bazungura ikintu Imana yari yaravuze kuva kera. So rero ntugakangwe n'umuvision supporters, ntugakangwe nabo. Araza muri vision kandi aragufasha, yewe aragufasha ntako atagira, ariko kuko ari utararemeye gusohoza yerekwa, agacomoka kagenda, agasore kamwe kakaza. Aroni nta hantu yari kubikomezanya. Muranyumva neza? Yes, muranyumva? Aho kanshatse kuga clarifying, aba vision supporters ntibajya babura muri ministry. Ntago bibaho, ntibijya bibura. Uzanareba ugira aba vision supporter ku buzima bwawe. Umuntu kazuka mu presenter projet akagusapotinga uko ashoboye akigena. Ntaze kwiyemplika muri projet, ariko aragusapotinze. Abo rero ntukabange ni beza, batuma wavansa mwiyerekwa ryawe. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Yesu ashimwe. So rero buri wese vision yose igira aba vision supporters. Imana ishimwe ko kantu nkibutse nka clarifying. So iki nshaka kubabwira rero, umunsi umwe Imana iza gukuraho Mose. Yavuze ati Mose, igihe cyawe cyageze, nkeneye kandi gasore kamize vision. Mose Yosuwa yatoranyijwe ko yari afite ibigango. Muranyumva neza? Yosuwa nigeze atoranywa cyangwa se n'Imana ikibimubwira yahise agira ikibazo, aba bantu bazanyumva. Urumva icyo kintu? Aba bantu bazanyumva. Nta kintu kimwe Imana yagendeyeho itoranya Yosuwa, ariko icyo Imana yagendeyeho ni uburyo yari yaramize yerekwa. Imbaraga zawe ni muri ziri mu kwitabira, imbaraga zawe ziri mu by'umiri yerekwa. Ibintu ndi kuva muri kubyumva. Yesu ashimwe. Amen. Yosuwa Imana imaze kumubwira ati kuko ari we ntoranyije kujya wambutse ubu bwoko bugeze mu gihugu cy'amasezerano. Yosuwa aravuga ati ndi afande, ariko hano inyuma. Yosuwa aremera ati kuba ibintu Mose ari Imana ibivuze, Mose kamukora nzabagezayo. Aremera arahagarara, ashaka gupfira icyo yemeye nk'umuntu w'umugabo. Sinitaye kuri bene wacu bazampinga, sinitaye ko ndi umwana, sinitaye umuryango mvamo, mpamvu ngiye gukora icyo Imana yagize gute yagambiriye ku buzima bwanjye. Yemera gupfira. Ibaza abantu bananije Mose. Witonde wumve, Mose wize ibwami, Mose warerewe kwa Farawo, Mose akaza kujya mu butayu akagaruka nyuma y'imyaka, ofete Mose yamaze kwa Farawo imyaka 40. Ajya mu butayu ashaka n'umugore utari umwisirayeli ira imyaka indi 40. Yaje gukura abisirayeli afite imyaka 80. Munyumve neza. Umuntu wakoresheje wita inyanja itukura igacikamo, manu zikamanuka, abisirayeli batuma afata amategeko yakubita kubera umujinya. Umva uwo muntu none haturutse agasore batazi kaje kuyobora ubwo bwoko, kugeza n'Imana yavuze Mose abwira ngo ko muri ubwoko ngo butagonda ijosi. Muri iyo meaning none agasore ngo mu mucangaho ngo ninjye usimbuye Mose. Urumva ibyo bintu byumvikana? Tekereza ibyo bintu, murumva ibyo bintu byumvikana? Bwana sifiwe. Amen. Ariko Yosuwa bati uko byabimeze kose ndemeye gupfira yerekwa. Ntabwo waturi ikintu utamize wangu. Murabyumva? Yosuwa yarabanje uko yagendaga na Mose ati ndabimira tu, uko nagendaga na Mose ndabimira tu. Igihe kimwe Yosuwa arahagarara ati ngiye gupfira ibyo nemeye. Navanye mu butayu n'uyu mugabo naramubonye ngiye gupfira ibyo nemeye. Umugabo nupfira icyo yemeye. Bwana sifiwe. Utiteye ngo ku bantu, utiteye kuri iki, kuko abo bantu ntago bazagushyigikira wowe ubwawe utarishyigikira mu cyo wamenye, kuko ufite ntibazi icyo umenye, ntago bazi icyo uri gupfira. Wowe ukizire gifata ukibere kubereke ngende gupfira iki. Kandi mudafite ikintu upfira nta mpamvu yo kubaho ufite. Iyo mu buzima bwawe udafite ikintu cyo gupfira, ubu nta mpamvu yo kubaho ufite. Niyo mpamvu Yesu yaje gupfira umuntu. Wowe uri tayari gupfiranye? Wowe uzapfira iki? Kuko iyo ushaka kuba history maker, Moshe ugira ikintu upfira.
Bwana asifiwe. Ufite iki cyo gupfira? Wemeye iki uhagarara ko ikintu ndacyemeye ndagipfiraho? Reka nkwereke abantu bemeye gupfira ikintu nibo bantu bakomeye. Can I prove it? Umugabo hajya umugabo wa mwene wa Esther bamwitanye Morodekayi. Uwungirije umwami aceho ngo bose bikubita imbere bamwe ati ngewe ntibishoboka, ngende umuyuda ni Imana yonyine bunamira. Akabikora rimwe kabiri gatatu ati ako bitekereza bose aciyeho bose abakozi salama bose undi ati wapi ni Imana yonyine babikorera rimwe kabiri gatatu. Murumvise kintu arati nemeye gupfira iki Imana yavuze, ntabwo nakuramya kuko Imana handitswe ngo Uwiteka Imana niyo yonyine yo kuramya. Arashikama hagarara ku cyo yamenye. Wa undi yunamiraga umunsi umwe ahindukira mwiruka ngo dore umwami akunda. Ntuzashake gukomera utakintu ushaka gupfira, ntabwo bibaho. Ugomba kugira ikintu setting uzapfira kuko nicyo kizagukomeza. Kura uri umukobwa ugenda tu ingendo ya nidukanga, icyo uri tayari gupfira nicyo kidukanga kandi icyo kigomba kukugira uwo uriwe. Urajya gukomera tundi ibintu biza. Bwana sifiwe. Amen. Ejo nabonye ifoto ya His Excellency kera byahatari batatanyaga urugamba rwo gufata. Umubonye kijya gihe wagira nta n'ibyiringiro, ubonye ifoto y'uyu munsi kareba niya kera nta hantu bihuriye. Hari abantu bemeye kumena amaraso. That's why kwisi yose bati u Rwanda byawe bibabaje kubozaba ukarinda uva mu isi waravutse imyaka 18 20 50 50 ukarangiriza hari nta kintu hano hagati ushizeho abantu bazakwibukira. That's why tuzongera tukamutora ejo bundi nzabo wa mbere. Hari icyo yemeye gupfira. None uragiye bagenda bakodeza oye nta kintu ufite cyo gupfira, waba ujya he? Uragira runaka Bwana sifiwe. Amen. Icyo wemeye gipfire, icyo wayise mu gipfire, icyo nicyo kizakuzamura. Niko tushobora kubura umusore imyaka 10 udafite icyo cyo gupfira, uzakomera ryari? Impamvu mwicaye hanga nuko ari abasore bahisemo icyo gupfira. Can I touch? Harabe shabyore. Bwana sifiwe. Amen. Ntuzakomera nta kintu setting ikintu uzapfira. Ujya bicara barunaka baba history maker nanjye ngomba kuzamuka ngatunga amafaranga by the way siyakomeza umuntu. Amafaranga ya siyakomeza umuntu. Hari n'abayatunze batazwi. Bwana sifiwe. Icyababwiye igihugu cya mbere gikize muri Afrika ni Kongo, ariko se ni cye kiganzwemo inzara. Gutunga ntibivuze ngo uratunze. Ushobora kuzuza ibintu bidafite umumaro. Bwana asifiwe. Pfira ikintu wamenye. Wowe uratekereza wagira bene kora ujya bazayogeza utayipfiriye. Bwana asifiwe. Amen. Abantu bazakumenya mu kigo cye utemeye kugipfira ubete ngomba gupfira iki kigo hakagira ububyutse buza. Ngomba gupfira ikintu runa. Ikibazo nuko mufite ubwoba bwo gupfa. Kandi umva nta rubuto rwakorera rutapfuye. Kugira ngo usarure byinshi urabanza wowe ugapfa ukazamuka bakagusarura byinshi. None are you ready to die?
Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Gira ikintu upfira nibwo uzakomera, nibwo Imana izakuzamura. Ahura uri mu cyokere tu rerere inshuti sesha have come and die. Bwana asifiwe. Niyo mpamvu Yosuwa yakomeye akiri mutoya. None ukomeje mu maverse ari imbere mu gice cya 3, Imana ibwira Yosuwa ngo uyu munsi ngo ndatangira kugukuza imbere y'ama. Ndatangira kugukuza. Ntago yapfuye guhita imukuza gutyo. Byabanja. Warashaka guhita umunsi umwe wako gute? Ntago ntibishoboka. Ikibazo twujuje abajene hano badafite ibintu bapfira. Niyo mpamvu abajene benshi bapfira ari injiji. That's why abasore benshi bapfira ari injiji. Bagera ku myaka 20 ugasanga ni umusore ugisaba itike, ni umusore ugisaba ikabutura gute? Ugasaba urukweto gute? Mu mutwe ni zero. Nturasetinga ikintu cyo gupfira. Nayerekwa ufite. Kandi reka nkwereka abantu naje gusanga baba vision supporters bamwe nababwiraga n'abantu batagira iyerekwa. Kandi akenshi aba vision supporters ni abantu batagira ikintu bapfira. I touch. Uzirinde kuba umufana. Oye wagitsinze. Nje n'umuntu bahamagara kuri radio cyangwa ibintu by'imipira ngo twe turaza kubatinda wagera bagiri gukina mu kibuga. Ngo urabona ikintu cyatwishe kujya tudatsinda, muri amutipera yakoze ikosa kandi yari abafana ikintu kibaranga ni umudomo baravuga tu. None oye uri kuvuga tu udashyira mu bikorwa. Intwari zose ni intwari zatanze amaraso. Harakandi bagena kubabwira kajyanye n'amaraso kavuga ngo ngiyo udatangiye nimba ari igihugu amaraso ngo uyamenera imbwa sinibuka unanirwa kumenera igihugu amaraso imbwa zikanywera ubuntu. Aho hari igihugu kiramo iyerekwa. Kandi reka nkwereke capacity wizana kwibagiro ngo upfe ni ingana na capacity Imana ihita kuzamuramo. That's why bene kora mu myaka 3 tugezanga nta hantu byabaye. That's why twinjira mu biro kwa meya direct araguhamagara. None nje nasinuzonye no kumuvugisha cyusa bisigaye ati cyusa madiringi nta mwe mfite yo kuvugana nawe. Cyusa ntiwabihamya. Nje ntago ngipanga nawe. Ndacyazamuka ko ndi kuwemera gupfa. Ndi kwiyemera yego. Misiri muragenda mubona n'amaselfie kuri poste y'abantu bakomeye. Nta yindi mpamvu. Ikidukanga suko witeye makiyaje, ikidukanga suko wasokoje, ikidukanga suko uri umujama. Ikidukanga wemeye gupfa. Wapfiriye icyo wemeye. Ese ni ikihe kintu wemeye? Izi message amena zibanye. Amena. Amen. I know right zibanyeya. Ariko nabashishikariza mwese come and die. Guys come. Nimba turi generation twifuza guhindura andi mateka, hari cost bidusaba, hari ikiguzi bidusaba. Twiga turimba to influence and to impact our generation. Yes, to impacting yego, ariko hari maraso yawe bisaba. Kuki utinya kuyazana?
aha mumbwire kuki niko tuba twateranye gutya uzarebe nekora mu biterane kuri stage ntimwarutaga banga kuri stage gusa ntimwarutaga bayicaye hano hari fanatisme twinjijemo hano hano hari abafana twitungiye hano bene kora celebration turahari kuri WhatsApp turi 240 ubu twicaye turi bangahe group imwe nabwo yaruze ubanza hari ya indi ya yindi twese hamwe tugezemo ku bantu 100 bari hehu ngende mwene kwizina turakuzi se mu minsi iri imbere ndatangira kujya nihakana abantu ntimuzagire ngo nukwiyemera ariko mpamvu ko wabifata kose natanze yanjye ndatangaye none duganye ibihembo guteze gute uri kwanga kuzana amaraso yawe yashyiremo nanjye nzana yanjye nundaza warangiza twajya muri glory ngo glory tuyisangire come on tutasangiye hahandi ubwo busambo muri kubukurahe hano hari abantu batonda buri gitondo kwiga fermisma hari abantu batonda ku mavuga butumwa buri munsi hari abantu warangiza glory yaza ngo nanjye ndimwende ko ntakazagira umuntu wiyitirira acare kubwo busambo vayo utanga yawe maraso nawe uzaba intwaro nk'abandi serious ibintu bigiye kuba serious sejo tugatanya kwa tendinga amanama akomeye nzaza selecting wowe ndakuzi wowe uza rimwe wowe wayango nukurobanura mafu sinshobora ngo ki igitumye Yesu yicaye iburyo bw'Imana data nta kindi gitumye yicarayo nuko yemeye umunsi umwe ijuru ryateranye habuze umuntu ati ngewe ndaje arakubitwa arababazwa none yicaye iburyo bw'Imana data izina ryose Yesu riravugwa ku isi hari cost bisaba hari ikiguzi bisaba none urashaka kuzarya goro urashaka kurya goro y'icyo utayivunikiye dukeneye amageneration y'abajozwe ba Yosuwa bagahaguruka bati vision turayimize reka tugende vision kwambutsa ubwoko bw'Imana tukabugeza mu masezerano vision kubona igihugu cyose abashene bakijijwe revival yaje uraho turate sha umva ntabwo twasangira glory ntibibaho Bwana asifiwe amen Bwana asifiwe amen turacyakundana ndabizi turacyakundana muve mu bufana muze twese uzana uturaso twawe nawe utuza twese dushyira baduhondere rimwe ubundi dushayine tuzazamukire rimwe reka gupyeta reka kwiba abandi reka gusuna witinya vayo hari abantu bafite ubusambo bwa glory kandi uzareba abantu bakunda icyubahiro cyinshi nuko baba batarakivunikiye n'abantu bagwishwa n'icyubahiro impamvu kibagushwa nuko batakivunikiye we wabuze aho wavuye Bwana asifiwe bandi basaze bari kugoraza guseta ibirenge soho kugende hano dukeneye abantu ba Yosuwa ahantu batabara rwakomeye sindagera ku nkota ngo sindayigeraho just I'm still in the introduction ndacyari muri introduction Bwana asifiwe amen reka gusuna wite kera hari igihe twarwanaga waba utangiye kujya ukarakikomere nawe ugatukura ukiruka wisuna zana utwo turasuzana tudushyire hano abiteguye kuyazana tugire gutya byakazi biba byakaze hano yazane wisuna Bwana asifiwe witwaza amashuri abandi se ntago bize
witwaza ngo akazi ngo urabona ngo ngirangira tuzana hano wishaka kurya ibyo utavunikiye. By the way, ibisambo si ibirya cyane, ibisambo ni ibirya bitakoze. Njye nemera nushaka uzarya imifuka 5 ariko wabikoreye. Hano hari ibisambo bishaka kwiba hano mu gihe wa Kigali hano. Urya ibyo utakoguteze. Batumishi ndabwiriza anointing utavu ya wapi? Wifata hari abantu njya numva ngo Imana iri kugenda yagurutse urubyiruko turi kugenda wibyitirira abandi, wo uri guprofita ukaze hari abantu bari nanjye reka Bwana sifiwe. Dukeneye generasiyo y'aba Yosuwa bemera gutanga ubuzima bwabo kubw'abandi. Yesu yaravuze ngo ukunda ubugingo bwe azagira gute? Azabubura. Ariko ubutanga kubw'abandi wo uri gukubira, uri ku tujye mwivuga butumwa Musanze 5 byose bitanu byavamo ikoboyi, 5 byavamo urukweto. Eske urukweto n'ubugingo bw'umuntu ni iki gifite agaciro? Hari igihe uri kudiringa n'ubugingo bw'abantu, uri kubugiranya n'inkweto, wakwambaye ibirenge se nduzakura nambara urugo ubusaba ubusa. Ubwibone nibwo budatuma mutatera imbere. Abandi bambaraga izipfumutse hasi, nanjye mbitangiye ejo bundi mu mubazi yose tuyabona tujya mu ivugabutumwa. Ngo sinakwambara ikoboyi imwe ngo ejo sinagasubira neza. Hari abazambara ukwezi bakurikirana bakamesa nijoro mu gitondo kakaba kumye. Urazana imiteto shahani, nta bintu by'imiteto. Zana amaraso ubigitambo kizima. Utamba igitambo kizima. Abaroma 12 ntimuhazi. Niba uvuga ubutumwa n'imbaraga nimba uririmba utanga igitambo cyuzuye. Ariko arabonye njya kumva ngo ngiye kuririmba ariko ngo ntimwite kwijwi ngo mwite ku magambo. Utanga igitambo kituzuye gute? Niba ugitanga ceceka ukora ibyi. Impamvu ya byose no kuba uhagaze muri position itari yawe. Yes. Wagiye muri korali kugiye uririmba bakurebe kuko sumamagaro wa ofete nubwibone bukujyanyeyo. Magarara imbere y'iteraniro ryose. Nta kwigira kwikora protocol cyangwa se gukoropa nibyo ushoboye ngo ngiye njya gukoropa nta wakumenya mwana. Ngiye kujya magara atari byo hano ngo ngiye kuririmba ariko nimwumva ijwi ngo mwumva icyo gitambo kiba gipfuye ngo mutange imibiranye. Ibi bitambo bizima byera urajya kuririmbira Imana ibintu by'amadiyeze ni ikennye cyane amajwi. Uzaba mareka barimo acha tamba igitambo cyuzuye. Cyose urabikora gute ko nta yereka ufite? Niryo ufite urijenjekera. Uza abantu bakeneye uzizana z'amayeko riri hano hanze. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Amen. Mwisuna muzane. Zana twese duhurize hano. Dukeneye ba Yosuwa, ntabwo dukeneye abantu baba support. Baze badusupporting bagende ko dukeneye cyane ba Josuwa. Munga tumemvuga n'igifaransa ngewe. Wari ukazi kari Josuwa se? Abaye mutumwa agiye mwembe. Bwana sifiwe.
Yosuwa Imana iraza kumureba nawe ati Yosuwa mwana Nuni ofete Imana ni nziza irabizi uburyo umuntu aba yarabahiyemo. Imana ishika kubwira we runaka ushobora kwati wibeshye ngewe ivuga so kugira at least making sure Imana kumbe ni ngewe biri serious kuko amatwi yacu kubera kutamenyera ijwi ry'Imana ni kuganya dutekereza ko atariyo. Hari abantu Imana ikiga no mutima umbwiye Bwana sifiwe. Imana isanga Yosuwa iravuga ati umugaragu wanjye Mose yapfuye none uyu munsi haguruka wambukanye. Bari bageze ku nani ya Yorodani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Yosuwa arabireba arabati Imana uko bimbwiye ntacyo uwo kwizera reka ngende. Bwana asifiwe. Yosuwa aragenda arabakusanya timuzi n'ibindi turagiye dukomeze twambuke dukomeze urugendo Imana yambwiye. Ariko Imana impoma kondisiyo ati nkuko nabanye na Mose niko nzagira gute nzabana nawe. Hepfo yatanya kumama kondisiyo avuga ngo uzitondere iby'amategeko Mose yasize agize gute akubwiye ntuzayaca iburyo cyangwa ibumoso. Urumva neza ukantu murumva ukantu irabanzira musezeranya nzabana nawe sinzagusiga kandi sinzaguhana. Bwana asifiwe. Amen. Iramusezeranya iza kurangira ati actually ikintu naje gukuramo mu masezerano Imana yahaye Yosuwa suko Imana yanze kandi koko yabanye nawe kuko yaje kugezayo ubwoko bw'Imana. Ariko ikintu naje gukuramo nk'isomo ni iki ngiki ntugashiturwe n'isezerano Imana yaguhaye. Urumva neza Imana yakwenguza umuntu ukomeye uzaba arya babita gute uzaba umudokteri uzaba runaka ntuzashiturwe nabyo ahubwo uzashiturwe nuko wakoze ubushake bw'Imana. Ibyo ngibyo byonyine Imana yabwiye Yosuwa nawe ati sinzagusiga kandi sinzaguhana. Uko bize mu gice cya 4 bageze mu karwa bamaze kurenga Yeriko bageze ahantu bita ngo Ayi. Byagenze gute? Bagiye gutera barakubitwa baragaruka kandi iyo niyo Imana yamubwiye ngo sinzagusiga. Hari ibintu bimwe na Imana yemera kucamo kandi yarakubwiye ufite ijwi ryayo ku buzima bwawe kugira ngo ibanze gukuremo ibintu bimwe na bimwe. Yesu yabonye amaze kwambuka Yorodani abati ibi ni sawa iyo ariko arakubita birarangira batangira kudamarara bibagirwa iby'Imana yamubwiye bati aya mategeko ya Mose ntuzayaca iburyo cyangwa ibumoso. Bwana asifiwe. Dufite n'abajene benshi tworoye benshi pe bafite amasezerano aranambara n'amakoti menshi ukabana ni mutumishi none ya posting ara kuri Facebook abati oh my god mutumishi ariko byarenze. Imana abwiye Yesu ngo ntuzayaca iburyo cyangwa ibumoso we none asigaca amajyepfo. Kirite urwatendinga muri bene ko rukatendinga ariko amategeko y'Imana wono uyikuyaca amajyepfo n'amajyaruguru at least abandi ibumoso abari aho hafi wagarura. Bwana sifiwe. Ongera usubira ku murongo urebe icyo Imana igusaba ari cyo ukora. Wijya kurinda Imana Mana kora iki Mana mbere yo kugira iki usaba Imana banza urebe icyo Imana igusaba wabikoze. Mana kudakora iki Mana wowe wabikoze ibyo igusaba. Mukuri Imana aho urubanza Imana si ifite urubanza ikibazo kiri kuri twebwe. Mana kudakora iki Mana nakwizeye Mana amaye amasezerano yego n'abandi bose bafite amasezerano byagenze gute none hari n'ababyica bakajya kwishakira mu byumba ku mazi bajya nihituye. Bwana sifiwe. Bakajya
wagira imana ugagenda ushaka umuhanuzi akubwire iraje irimanukiye ofete naje gusaba imana nikubwira ngo ndiyiziye ndaje ndabibonye ndaje ujye umenya ko urugendo ari rurerure ahubwo iri kugukomeza ati yabibwiye Eliya marayika aravuga byuka urye Eliya arari arongera ati ongera ubyuke urye kuko ufite igihe kirekire rero imana igwa Bwana asifiwe erega guhabwa isezerano ni ikindi no gusohora ku isezerano ni ikindi iyo distance iri hagati aho ugomba kumenya uburyo ujongera ibihe birimo aho hagati uraza udukanyisha ngo imana yaravuze n'indi itaravuze yaravuze tujya kwiga ubu turi Kigali yego kandi niyo kwizerwa turacyayizeye Bwana asifiwe we Imana igusezeranya akantu umuntu ukome ako kanya ugahita wurira nk'ama etaje 10 ngo ndi mutumisha uko wapi uhita wurira ama etaje ikikubwira ubu dufite abajene batacyumvijwe ry'Imana cyangwa se batakimenya ubushake bw'Imana ku buzima bwabo atari ikindi kubera ko Imana iramutse ikubwiye ngo ndabona future yawe imeze gutya impamvu Imana ibikubwira kugira ngo utangire ubyiterezemo cyangwa se ubyiteguriremo ariko Imana irabikubwira umunsi ngo uzamuvuga butumwa ukomeye ejo mu gitondo ukabatangiye kujya kuri televiziyo ati ndabwiriza kandi hari etape mbere yuko gusohora ku isezerano no guhabwa isezerano Imana yavuze ngo nzakubakira urugo rukomeye ugahita ubyuka ujya gushaka kope cyangwa kopine niyo mpamvu Imana itakivuga ku bajene benshi ikubwira uhita upfa ubu hano Bwana asifiwe wishiturwa n'isezerano wishiturwa nuko Imana ikubwiye ngo yes nibyo ni byiza ariko wibigira iturufu nkunda umugabo umwe muri Bibiliya niwe nkunda cyane yogeze kuri etape ayitsinda neza Dawidi Samweli amaze kumubwira ngo uzaba umwami w'iki gihugu kandi uzaba umwami ukomeye cyane ubwami bwawe buzakomera Dawidi niyo ajya gutangira kurwanya Sawuli yasubiye mu ntama kujya kuragira niyo yibere yarategereje igihe cy'Imana ariko wowe Imana witangiye kwicira inzira Imana yaravuze ibyo yavuze ugatangira kubikoresha nabi kubera ubujiji cyari kabasana benshi bapfuye kubera ubujiji noneho we Imana ntiyanamubwiye yarose wumve yarose abona nabonye ndahantu marayika araza aranterura anzamura hejuru aranga ngo ukunguku muzamu rahira ko Imana hagize umwe iganiriza kidogo yatazaka sasa Imana yanganije mutangiye mu mudu tuti mbirize hano cyangwa ukuntu twadusiganira ku hasi Bwana sifiwe reka twigarukire kuri Josuwe wacu Yosuwa aza kugera ahantu Imana imubwira ngo ibyanditse mu mategeko ngo ntuzasibe kubyibwira ku manywa na nijoro Bwana asifiwe Bwana asifiwe ntuzareke kubyibwira amanywa nijoro kuko impamvu Imana yamubwira iryo banga gukomera kwa Josuwe ntikwari mu gufata inkota ngagiye ku rugamba gukomera ko kwari ukumvira ibyo mu gitabo birimo size muri kubyumva neza umunsi none message y'umunsi muri kubyumva duhereze Imana icyuwe haleluya Imana yamubwira ngo ibi biri muri iki gitabo cy'amategeko ibi bibiri urebe iki ntuzareke kubyibwira amanywa nijoro kubera iki ubutsinzi bwawe buhishemo hano
dufite abantu bashaka kuba abatsinzi batabigizwe n'ijambo, ahubwo bakoresheje ijambo ryabo. Can't touch this. Sizi ko mushaka kubifata. Uretse ikintu kizako, by the way, iyi ngiyi iguhaye ubutsinzi, iguha ubutsinzi bw'iteka ryose. Niyo mpamvu Yosuwa yakoze ibi ngibi yaciye imyaka myinshi cyane, ibinyejana byinshi, ariko n'ubu ngubu ndiwe ndi kubwiriza hejuru. Uzarebe abantu bashaka kuba abatsinzi batabigizwe n'iki gitabo, ubutsinzi bwabo ntiburamba. Ufite ni nka Jojo, urayirya gatujugunye. Sinzi niba muri kugenda mubibona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Iki gitabo kiguhaye ubutsinzi n'ubwiteka ryose. None ikintu kiguha ubutsinzi kuki utakibwira ku manywa na nijoro? Iyo baga mwaye muzi ibanga ririmo hano. Ariko iki kintu Bibiliya ivuga ngo iki ni indorerwamo urireba. Nimba ushaka kwimenya, soma. Wisinzira ko mu gusinzira ntuzimenya. Ubutsinzi bwa Yosuwa bwari muri kubaha zino gitabo. Ariko ufata Bibiliya ugiye gusenga nabwo uyikubita agakungugu, ukagenda ugasoma ikiyanditswe pasiteri yaguhaye. Warangiza ngo oye bene kora oye wapi. Ubu ngubu hano hari abantu bahagaze ku maguru y'abandi. Aho mwabyumva. Hano ubu dufitemo uturema duhagaze ku maguru y'abandi bahagaze tu. Uzarona bene kora uragatumva. Kino gitabo biprove kutakizi. Can I prove it? Ni gute bakubaza duha amakuru arambuye kuri bene Kora? Bene Kora yakoze ibi nibi bimeze gute? Ataki ngo urareba ngo nyine ngo turabwiriza ubutumwa, tubwire ni biki? Hana babisobanura ni bangahe? Kandi dora tubiririmba buri munsi. Iki gitabo cyacanze abantu benshi. Kugeza n'umupasiteri wize theology, docteur muri tora hagaraka bati bene Kora bose barapfuye. Titre siguhesha ubutsinzi. Titre yize Bibiliya ariko agahagarara. Bene Kora bose barapfuye, barayobye. N'abantu bame soma mu Kubara 26:11 wumva icyo bavuga kuri bene Kora. None se iyi page nitwe twaje tuyishiriramo. Bwana asifiwe. Abantu benshi bari kujya kwirukanka bashaka ubutsinzi bwabo ahandi hagiye hatandukanye, bakibagirwa ko ubutsinzi kugeza n'abakozi b'Imana bari kujya gushaka ubutsinzi bwa mu bapfumu babuze ko gushakira muri Bibiliya. Ngo abakristo ngo bajye banyoboka. Kuyobokwa erega kugira umuntu akuyoboke biterwa n'icyo uba ufite muri wowe. Bwana asifiwe. Kuki ushaka abantu bakuyoboka nta kintu ufite? Bwana asifiwe. Yosuwa rero akimara gusobanukirwa iby'iki gitabo, akimara kujya gitekereza n'amanywa n'ijoro, nibwo yakiriye inkota ya vrai. Inkota ni iki? Ni ijambo. Munyawangi inkota icyaya mugi yombi. Ni isezerano rishya n'isezerano rya kera. Murabyumva se? Umunsi Yosuwa yasobanukiye akabati iby'iki gitabo kumbe niho hahishemo ubutsinzi. Reka nyifate. Imana imuhindura umurwanyi ukomeye. Bwana asifiwe. Mutagira ngo inkota ya Yosuwa yavuye ahandi. Ni ijambo. Yafashe ijambo atangira kurwanyisha ijambo. Kuko ijambo niko kuri. Kandi nta muntu ujya uhagarira imbere y'ukuri. Nawe
Yesu ashimwe. Arangije kubifata, ndamukunda cyane, arangije kuyifata, arangije ibyo byose ahabwa ikintu bita gushemanga kiteye ubwoba. Atangira kubwira Abisirayeli, muze twambuke Yorodani, muyifate isanduku y'isezerano ducemo, mwebwe murasigamo mikono ingana gutya. Abandi atangira koganizinga ibintu. Kubera iki? Agera mu gice cya gatanu, akimara kwambuka Yorodani, arangije ahura ngo n'umugabo bari bagiye gutera, bari barangije Yorodani Yeriko, agiye gutera, arangije ataratera Yeriko, arangije abona ngo umuntu muremure ahagaze. Araza nta mikino, aramubwira, uri mu bacu nturi mu bacu. Urumva gushemanga gutyo? Ibintu ni bibiri, uri uwacu nturi uwacu. Agasore n'ikigabo kimwe, inkota ndayifite, uri uwacu nturi uwacu. Nta bintu byo kuvuga n'abantu benshi amagambo. Mubaze, turi kumwe ntituri kumwe? Nusanga utari kumwe, gira icyo wikorera, inkota urayifite. Bibiliya iravuga ngo havamo umuntu wimisha inkota y'iki? Amaraso. Niyo mpamvu season bene ko turi kwinjira, ntago ari yo gukina, ntago ari yo kubembereza. Turi kumwe ntituri kumwe? Simple. Munima muri kumwe murakomezanya, mutari kumwe kandi ntitugira icyo wirangiriza. Impamvu turi muri ibi byose, impamvu nta yindi nuko tutari gukoresha inkota yacu twahawe. Ikibazo se urayisobanukiwe? Yosuwa arareba ati, ni gute duhera mu butayu gutya? Ni gute turwanywa? Ni gute? Ati wowe ntibishoboka, reka nkoresha inkota yanjye. Namaze kwisobanukirwa uko bimeze kose. Namaze kwisobanukirwa ko mfite inkota ya vrai. Niyo mpamvu yafashe ayafata uwo mugabo byose abageze i Kanani amahoro. Bagiye gutera ahantu, yohereza abatasi, bajya kuri wa mugore w'indaya bita Rahabu. Aje bati ngo abantu bose babahinduye umushyitsi, ngo bumvishije ibyo mwakoreye ari Yeriko. Murumva ibyo bintu? Nta mikino Yosuwa yari afite, ntayo. Bari babatinze, bari babatifatiye ubwoba. Abantu ni bantu ki? Natwe hano bazaturya. Bwana asifiwe. Amen. Nta kindi cyatumye Yosuwa ni inkota yari afite. None cyo nshaka kubabwira, murambirwe ubuzima mubaye, mukoresha inkota mutabara, muba batsinzi. Niko tudashobora guhindura ubuzima ubaye kandi ufite inkota. Ni gute ibintu byose bihora ari akavuyo? Mu muryango ni akavuyo, mu itorero ni akavuyo, muri bene kora ni akavuyo, aho ujya hose ku ishuri ni akavuyo. Fata inkota ugire ibyo ukemura. Nutarakara nta wundi muntu uzakurakarira. Nutarambirwa ibintu ntabwo ari umuntu uzabikurambirirwa, kuko ni wowe bibayemo, si ubibayemo. Twebwe se ngo urabona mu muryango nyine ni indwara, ni ukuri niko. None kukije gutandukaniye n'abandi ngo niko twabaye n'ibintu byacu mu muryango, ugeze aho ubyiyitirira. Koresha inkota uve mu buzima ubayemo. Nibyo ejo nahoze ngana na Fred, nawe ubu ngubu nta bragi. Nituvura ku neza biraza kubw'inkota. Ubu nta bintu byo kubembereza ngo urareba ngo sicyo. Uri uwacu n'uri uwacu. Mugire ibyo murambirwa. Ni gute ubura school fees kuva mu wa mbere kuzageza urindi urangiza? Aribo baheraho ba mbere birukana. Umwami ukorera sa bimeze bite? Mu muryango n'induru. Gira ibyo urambirwa. Reka mabwize kuri bene kora mwicaye hano. Ndabizi ko atari mwese mwicaye, ndashaka kubabwira bene kora ba vrai. Bafite iyo yerekwa, bafite gupfira iryo yerekwa. Abatabifite byo n'umushahara marembo arakimwe, murye munisohokera ntacyo bitwaye. Ariko nshaka kubabwira bene kora ba vrai, muhaguruke dufate inkota muri buryo abantu badutinyana. Ni gute abantu batugaraguza nk'agati? Koma
ubu nuko uri mu bacu uri mu bacu ngo nyine se urareba ngo nyine uburyo uzafata inkota yawe nibwo buryo uzakomeramo. Bwana sifiwe. Bwana inkota yawe uyikoresha akazi kayo. Umuntu uri gutazana imicezo 1 2 3. Ubu nta bintu byo kwinginga. Igihe cyo kwinginga cyararangiye. Urakora ntukora. Umva, barishima batabishima, tugomba kugera ku iyerekwa ryacu. Uko inzira zose zasaba, ari ukurara ijoro, ari ukugeza kama mbaya tutafika tu. Ikibazo nuko muri mu mandazi. Donc yo abana sunyungu nawe uracyajya igihe cyo kwirukanyira abantu cyarangiye. Cyo gusanga umuntu runaka yamfasha atiya chini agufasha gute ufite inkota. Bumurwanyi umuntu w'intambara. Bawo hajya wa muntu ni watchai. Ndari twareba ejo ni kukaza. Watchai. Umwana w'intambara ushaka wewe. Nutarwana, reka mubwize ukuri. Nutarwana ntabwo uzigogotera muri ubwo buzima. Ubwo bunebwe n'ubuki. Biblia irategeka ati ntago turwana n'abantu bafatika, turwana n'imyuka yo mu kirere. Wowe aho ngaho n'izina rya Yesu niraguhambiriza. Ubutesi nk'ubwo muba mukura he? Ubu kino gihe tugiye kwinjira mu season y'abarakare. Rakara. Satani ntakiza kwifuriza. Niyo mpamvu ahora kurwanya buri munsi. Wayo nawe kajya none se ko nanjye reka ubwo ujinga. Uni ujinga, achana na yeye. Fati inkota kama mbaya biraboneka ntibiboneka. Bwana sifiwe. Ni mutaba barakare. Icyo se tuzananirwa mu nzira. Ariko mwese ni murakara. Papa Satani. Turi kumwe ntituri kumwe. Nta bintu by'amagambo menshi. Shira hasi amagambo. Si azagukomeza. Amagambo si azagutsindira intambara. Inkota yawe ufite. Nakujya gufata inkota urajya kuvuga. Ubu nage muri bene kora igihe make amagambo cyarangiye. Wibemereza umuntu urajya guteretana n'abantu iki? Urimo nturimo? Reka mbahe ikinyarwanda cyuzuye. Nimba nawe wari urimo akaguru kamwe isohokere, kuko ibigiye kuba si ibyawe. Mbabwije ukuri, sindi hano nta muntu tuzasangira glory tutarayiruhaniye. Nimba runategereje kurya iby'abandi sohoka ugende. Tugiye kwinjira mu gihe cy'abarakara abantu mbabwije ukuri tutarakarira nino yereko. Satani ari tunyaga. Kandi abaritegereje hano hanze ni benshi. Ni benshi. Datwe bari bamwe bakugenda babinjira no kujya munanirwa bamusohokemo. Ni musohokamo iyo place zanyu baze bazifate. Ujyana urundi rukundo. Nawe ukajya nukuri burayangiriye inama. Si inama. Urajya kwirohora ku muntu ushaka iki? Mubaza turi kumwe ni turi kumwe. Rakara. Nimba hari umuntu utarabonye hano bene ko, nimba muri bene ko hari umuntu utarabonyemo Imana, nazamura ukuboko. Hari Satani twaje kuramya hano. Hari umwana w'umuntu twaje kuglorifyinga hano. Hano nta mikino ihari. Nimba wifuza gukomezanya natwe, vayo ushyiramo akabaka tugende. Nta ibintu byo kuza ku ruhande rarara. Wituvangira winatuvuna.
ubu nta gihe cy'imibemberezo gihari, nta bintu by'imiteretano. Tube babiri tube batatu tutafika tu, kandi uzicuza. Nta bintu by'imiteretano. Icyo mbasaba, mufunge umunwa, mwopeninga umutima dukore. Wige kuvuga amagambo meza, uravuga iki? Naje gusanga abantu banavuga cyane abari n'amadebe. Debe rikubita jyawusa. Uravuga iki? Ceceka ukore. Rezilita zawe zizavugisha abantu. Ubu bene ko tugiye kwinjira mu dukoresha inkota. Mafaranga ngarabura, rindira. Ntitujya tubabwira dukontribue. Rarara mbabwije ukuri do nk'umwana w'Imana uhagaze hano. Nta gihe tuzongera kubabwira tubasaka amafaranga. Agomba kuboneka ku neza no ku nabi. Imana yaduhaye ubwenge, gutizwe utabukoresha. Turayashaka n'inkota araboneka. We Clement mwicare hari. Ibyo muri mu bihagarika. Bwana sifiwe. Tuyashake ku neza ku nabi aboneke. Ni gute umurimo w'Imana atera imbere? Abasinziriye mu byuke dukore. Kandi muca gusinzira, sohoka ujye gusinzirira hanze. Hano agari ku buriri, hano agari muri rogi. Turi hano kubw'umugambi, ntabwo turi hano kubw'imiteretano. Ntabwo turi hano ngo twaguhaye keya, ngo ngiye nta keya. Ntabwo twazanywe hano kuguha keya. Nabonye batanyitaho. Niba ufite umwanya ngo ntibakwita, uzanarinda udasohoka ntawe ukwitayeho. Mwite ngomba kugira ibyo mvuga ubutumwa abantu bagakizwa. Ndakwitaho. Ahubwo siko tutagira ni gute. Urashaka abantu baguheke. Icyaduhuje ntukagihuze na circumstance wahuye nayo. Nukuri nge narwaye nibansuye. Wakubundi urwarute. Ni gute nge nahari ibyo ntajya numva. Urwarute. Urwarute ufite inkota. Iyo ndwara kibazo ni lack of identity, kandi bamaze ukwezi kose bayibigisha. Ni gute wemerera indwara? Iyi ndwara ni wa mutwe wanje. Indwara ihindutse yawe, reka igutureho nyine. Yirukane n'inkota, igende neza cyangwa ku nabi, ariko igusohokemo. Urateretana n'indwara, uteretana iki? Ngo ni iby'iwacu mu rugo barwara diyabete, ngwere ngo kwa sogokuruza. Ibyo kwa sogokuruza wowe upfana iki nabyo? Uri umwana w'Imana. Je buryo abo ntibabyaye ku bushake bw'umugabo n'umugore, babyaye ku bushake bw'Imana. Urwara utese. Rakara hinduka umurakare. Ugende uhindura mu muryango. Kubera icyo amateka ahora gutya, kubera icyo duhora mu bukode, kubera icyo duhore hindura ibitekerezo. Intekerezo zawe zingana n'uburyo inkota yawe ingana. Bwana sifiwe. Amen. Satani ntazaza kubiguhindurira. Nuwicara ukadamara ugashyira akaguru ku kandi, uzabitiramo, uzanabisaziramo. Iyo Ana ataza gusenga ari gupfa ari ingumba. Ariko yarahagurutse akajya azamuka Shiro nta mikino. Ashyiraho imihigo bati Imana ni umumpa. Shyiraho agatege. Ibintu by'imitete mama imamu dadida ni biki? Shyira ku ruhande ufata inkota. Nudahagarara nta muntu uzaguhagarara. Nawe uzahagarara mu kigo cyawe. Bwana sifiwe. Ngo waragiye urumva uranyuzwe, ngo ndanyuzwe, ngo nta kundi. Gute Satani ashobora kugushyiramo iyo mindset? Ni gute udashobora ngo ngewe urabona ngo iki cyaha cyarananiye, ni ukuri ngo naragerageje, ngo yewe ngo narasenze. Ni gute icyaha kikubagira imbata? Ni gute uba imbata y'icyaha umukobwa nk'aho, umusore nk'aho? Ntabwo mbyumva.
kirukangana n'inkota, urasohoka ntusohoka. Bwana sifiwe. Iyo Yosuwa ataza guhagangana n'uriya mugabo nawe yaravuze. Akagabo kari gahagaze n'inkota, urimo nturi mu wacu wowe. Urazana imicezi imbere ya Satani atakukula. Urazana imbere ya Satani azakurya urushete aguhekenye. Satani no guteretera wowe. Kubita umuginga kuva imbere. Mwizina rya Yesu, mwizina uraho urumuntu uheze mu bisirimbatu. Ibisimba ntibizakwinjizayo. Uhoze WhatsApp, badusatuye batwishe. Umva, uzahora usaturwa nyine kuko tutajya gusatura abandi. Bamwe benshi bishwe no gushukana. Bwana sifiwe. Anje nta kiziriko nabashyizemo ngo mbazane, ndababwira mwakoze kuza mwibagire. Bwana sifiwe. Amen. Mushyire ubutesi hasi. Mushyire iki ubutesi hasi. Ubu tugiye kwinjira mu gihe cyo kurakara. Ubu nta magambo menshi, uri mu bacu nturi mu bacu. Point fini. Ubu ni no du travail. Icyo nzicyo resultat z'ibyo dukora zizabavugira. Kuki ushaka ko batuvuga nta kintu ufite bakuvugira? Barakuvugira iki se wakoze iki? Gira ikintu ushyiraho, gira ikintu ukora. Bwana sifiwe. Ubu turi proud y'abantu 10,000 n'abangaye batijwe kuko hari icyo twakoze. None nubirekera ko tuzakomeza kuriya. Shyiramo ibindi. Ejo tugiye ku 30. Tubi present umuntu asare mu mutwe. Tubakwita ama projet bacanganyikirwa. Hari abantu batangiye kumamagana mu kanya wongera post na postinze ya protocol zawe na za services zose. Ngo muze ngo turushakire izindi connection kare kose babagaye. Iyo tutarakara biba bimeze bite? Rakarure kukura amateka y'induka. Noneho agafaranga tugiye kuba reka mbabwize ukuri. Rindira. Nimutabona mu Misiri imbere duparika hari. Bagiye kuzimu mwajyanyeyo. Fata inkota tuyashake. Twagura ubwami bw'Imana muve mu miringiti mwifubitse. Urasinzira uturi umusore w'imyaka 18 ukaryama ukageza saa 4 za mu gitondo gute? Uzi ko nta na 500 ufite mu mufuka. Handi kaza ku muhanda ukajya widunda ngo mujama zero ujama gase buriye. Fata inkota wigira ikindi witaho. Kandi iyo umuntu afite inkota ntagatinda n'abantu batagira inkota. Muranyumva neza. Umusirikare ntagajya atina n'abasivile. Ibyo by'ubusivile ngo marayo ngo ni kuzine, marayo ngo ni tantine, marayo ni runaka. Shyira ku ruhande. Sanga barakare bagenzi bawe. Bene ko iki ntago ari ikintu cyo guseka no kwishima. Mbibatangariza. Ni igihe cyo kuraka tukagira agahinda umurimo w'Imana. Mukanye y'Imana ndi kunganiriza hari. Numva gahinda karanje ndaturika ndarira. Ntago ari igihe cyo guseka, ntago ari igihe cyo ni igihe cyo kurakara. Iyo mubona hari ugusubiranamo hagati y'abantu kandi bose bemera Imana imwe. Basize bari gusubiranamo. Nawe ubwawe ntiworohewe. Warangira hihi ukajya imbere y'abantu gusekera abantu. Usekera ababaya kubera iki? Rakara afata inkota.
umuntu udafite inkovu mushyire ku ruhande usanga barakare bagenzi bawe. Ntabwo ari igihe cyo guseka. Impamvu useka nuko uzi ko bagukunda kandi nta n'umwe ugukunda. N'abagukunda bakweka barakuryarya. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Abantu bose bagusekera siko bagukunze. Bwana asifiwe. Witetesha Satani, wihakira Satani. Fatimo. Bwana asifiwe. Kandi ikintu cyose twagambiriye tugomba kukigeraho mu izina rya Yesu. Kandi nta muntu n'umwe uzaduhagarara imbere. Amen. Nta uzaduhagarara. Turi hano. Kandi Imana yavuze kuri bene ko hatavuyemo na kimwe byose bizasohora. Amen. Kandi n'umugabo ukemera gupfira ibyo ukemera gupfira ibyo wamenye uzabiryaho mu izina rya Yesu. Ariko ndashaka gukora n'umuntu ushaka gupfa. Umuntu ushaka gupfira ibyo yamenye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umuntu ushaka gupfira ibyo yamenye niwe ushaka gukorana nawe. Niba utari tayari uyicare. Haba babiri, haba batatu. Tutafanya kazi. Kandi kazi ya Mungu itaendelea. Amen. We are unstoppable. Mujango bila strobe ya kuza kutyo tu. Ntituhagarikwa. Muzabanza bashaka kutugira nabi. Tubadomo mutwo. Bwana sifiwe. Bene ko nagari igihe cyo guseka turi. Ni igihe cyo guhinduka barakare tugakora akazi. Mushaka umurakare muri bene kora kandi yemeye gupfira ikiyamenye naguke dusenga. Twese twavuga. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Amen. Nuko Yesu yagejeje ubwoko bw'Imana i Kanani bakavuga neza bakabaho neza bakabaho mu mata n'ubuki uko Imana yari yarababwiye. Mu izina rya Yesu nako natwe tuzagerayo kandi nawe duhagaze imbere mu izina rya Yesu. Amen. Kandi wowe wemeye kugira umutwaro w'uyu murimo uzabiryeho ndetse n'abuzukuruza bawe. Amen. Ati cyo basaba mureke tubabarakara. Muranyumva neza. Tube mu bintu tubirimo. Apana kuba makaguru kamwe utapasuka. Ibi bintu mureke tubigire priority. Ibaze twese ko turi hano dutaza amaraso yacu hano na wareba mu gihe gitego ni gute mu myaka twacibinga ibintu ari abantu bangaye bamenye amaraso. Ibaze twese tuyamenye byagera he. Kandi babwisha ukuri bibi ntago ari ibyinda hawa. Ibi bizagira ibi wabishaka utabishaka washyiramo amaraso yawe utayashyiramo. Ariko musaba niba uzi utazayashyiramo ntuzagende utwiyitiriye. Mu minsi iri imbere ngiye kuzacunguza abantu. Mu minsi iri imbere wowe tugende wowe sigara wowe. Muri bukaya nama nanere muri Marriott yari iriya kugira ngo yinjire. Turacyari muri ya myaka 3 murabyibuka. Ntizahoraho uretse ntizahoraho. Nimushaka icyo mbasaba mureke tube maso dufate imota duhinduka barakare. Wisekera umwanzi wige gutindana n'umubaya ubibona. Urumva abantu bavuga nabi ne ko bakifatanya nabo gute
erega impamvu baturwanya nuko satani abona iki turimo. Mwamugiye bapfa kuturwanyiriza aho ngaho. Iyo baga turi vi nta kintu satani twaba tunaba. Bwana asifiwe. Impamvu ya byose nuko abona ibyo tumukorera. So rero wewe warangije gushyira mu mutwe hano. For your sake ntuzawukureho. Icyo kudurakare satani afitiye bene kora. Niyo mpamvu ahora ateza intambara. Amagambo yose ntabwo. Noneho hagezweho mugera papaga bidutanye ibibazo. Ibibazo birihe? Abantu basaze bakubita umutima. Wijya gutinda mu bantu batagufitiye umumaro. Umuntu ukumbura atindana nawe, umuntu umurakara mugenzi batindana, abandi shyira ku ruhande. Kandi ibintu ntibifata siriya, Imana izabibwira mu mutima. Ariko nukina n'udagakina tuzafeyiringa. Niyo mpamvu basaba mwo kuzana burade muri uyu murimo. Niba tugufite ngwino udahari igendere neza. Nushaka na rekomandasiyo tuzayiha. Bwana asifiwe. Icyo mbasaba duceceke dufunge umutwe. Uranyumva neza? Nijya gusakuza. Please tuvuga cyane, please twikururiza abana. So ubuceceke. Umuntu akubaze A umusubize A, akubaze B umusubize B. Wijya gushyiraho byinshi. Wijya gusanga ubusobanuro buhagije. Reka. Bwana asifiwe. Dusenyera umugozi muri ngo satani turamwumvika. Ikindi mu bantu bo kwizera. Isi ikeneye abantu bo kwizera. Nitutaba bizera ntabwo tuzagira. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nizere ko buri wese yafashe inkota ye. Sawa? Turayifite. Uyifite nayizamure turebe. Ubu satani ntabiki. Nta muntu turwana nawe, ahubwo turwana n'iki n'imyuka. Muranyumva neza? Ntuzijundike umuntu w'abandi, nta kintu upfa n'umuntu. Nawe si we ni satani ukorera. So kubita satani inside of him or her. Bwana asifiwe. Kandi nk'umuhanuzi w'Imana ndahanuye mu izina rya Yesu. Iyo nkota yawe ako yizamuye uba mu mwuka mu izina rya Yesu. Iyo nkota yawe umuntu wese uzaguhagarara imbere uzamugiraho ububasha mu izina rya Yesu. Kandi iyo nkota yawe ntizapfubusa. Umwanzi uzamunywa amaraso mu izina rya Yesu. Ahantu twinjira tuzahishiriza niyo nkota. Lavora entrare nel casa. Ibyari byararaniranye guhinduka. Kuva uyu munsi niyo nkota wakiriye. Bitangire bihinduke y'izina rya Yesu. Ndabona hari benshi batangiye gukoresha ibikomeye mu miryango yabo. Niyo nkota. Hari benshi bari bazigiye bafite imitwaro y'imiryango cyane. In Jesus' name, right now, iyo nkota itangira ikora akazi. Iyo nkota izagucira inzira ahantu wowe uzabona nta nzira. Kandi gufasha iyo nkota buryo mu izina rya Yesu ari no kugira autorité spirituelle mu izina rya Yesu. Ituzafunga tuzafunga tuzatsindwa
Receive the spiritual authority in Jesus' name. No, start to receive Jesus' name. ndabona abantu benshi bagiye gutangira gukoresha ibintu bikomeye cyane. Abantu bagiye gutangira guhindura ibitekerezo bihinduka. In Jesus' name. ndabona amateka yanyu menshi muri mwe amagiye atangiye kugenda ahinduka. ubuzima buri kugenda buhinduka mu izina rya Yesu. hari ababonaga nta nzira, ariko kuva nona ubu turi gusenga nona. In Jesus' name, I declare the way before you. Take it in the name of Jesus. Kandi icyo wagambiriye kugeraho cyose uzakigeraho. Bere kora nta kizaguhagarika. Rakumbe papa.
azaduhunga mu izina rya Yesu. Ntawe uzaduhagarara imbere kandi ntawe uzatuvuna mu izina rya Yesu. Tugiye gukora action prophétique imeze gutya. Tugiye gufata inkota yawe mu kiganza cy'iburyo, urayitera uyizamura. Bwana asifiwe. Abishobora musimbuke, urayitera uyizamura. Uko ugenda uyizamura gutyo niko ubutsinzi bwawe paso n'ubutsinzi bwa bene kora, ubutsinzi bw'umuryango, ubwo butsinzi niko urugendo buzamura mu izina rya Yesu. Are you ready, guys? We are not joking here. Tugiye kuyifata, turazamura, kandi ko tuyizamura hari ibintu bikomeye biri kugenda bikoreshwa. Shout yeah! Yeah! Are you ready? Yeah! Are you ready? Yeah! Serious, are you ready? Yeah! 1, are you ready? Yeah! 2, are you ready? Yeah! 3, go!
twisabira kuza mu bakonferense yabo. Mugiye kubona ababyeyi babigiye ngo tujyane turaboreza kandi bigiye guhera muri ba bantu bari bafite ababyeyi bakomeye cyane. Ndabona abayobozi baduha amarangi yo kumesha kandi azamuka kwa ruguru. Tuva muri zino mpera z'umwaka tuzabona n'umuyobozi ukomeye muri Samsung. Hari umuyobozi numva tuzabona na Fred, umuyobozi akadutwaza pasi yo kwa Giseke. Imana irashaka ko tuba abarangara. Irashaka ko nta mikino ikeneye. Igihe twakiniye kirahagije. Nawe ni ukwinjira mu bintu dukoresheje rwose. Muntu wari ufite imikino kirahagije. Intambara zigiye gukara. Nibiba na ngombwa n'ishyamba tutaryishe. Ariko umunsi tuzayisohokeraho. Benshi ntibasumva ariko umunsi badushatse gusumva. Wewe umurakare turakara. Ubuntu bw'Imana n'amahoro y'Imana bibane namwe mu izina rya Yesu.